Nabeguze se gende najya mukuzimu. Ako naguze sanduka. Waguze sanduka yawe? Nose watu akagame. Yesterday yeah. Duaye. Haja mafaranga. Iyo mu respect meze nabo. Ndasuzu. Ngo bimeze bite bwana Emmy? Nakuno bimeze. Ewe wewe nje ndumure yo mani ku mutima. The Choice Live. The Choice Live turi hano kuri Pele Stadium aje kubera umukino navuga ngo wibigufungura ibirori cyangwa se wo gutaha ibirori umunsi mukuru wa Rayo n'umunsi wa rimwe mu mwaka cyangwa se n'umunsi mwihariko wa Rayo Sport turi hano rero giye gucana ikipe ya Azam yo mu gihugu cya Tanzania ni mu gihe ikipe ya Pepe nayo yitegura kujya gukina match n'ubundi muri Tanzania mu yindi match navuga ngo ni Yanga Day igiye kubera mu gihugu cya Tanzania so tuzakomeza kubabera rero gihugana na mugenzi wanjye ukorera kwisibo cyangwa se kuri the dynamic so banamwita muzehe Emmy aze kugomeza tuganiriza kugiye kubera hano hari ibyo bimeze neza byatari kubera ko witwa Platina ari hano Bushara ari hano DJ Brian ari hano Bushara abasusurutsa ndetse akomeje kuba ibirori byinshi bijya bitandukanye mugenda kuri screen zanyu harimo ababyinnyi ba Kinyarwanda abakorobati cyangwa se abakora imirimo cyangwa se imikino ngororamubiri reka nganiye na Emmy akomeze yatubwira ko bibona hano cyangwa se ko bihagaze Emmy ngwino hano ngo bimeze bite bwana Emmy nakuno bimeze wimunga mikoro mane oya nakuno bimeze nakuno bimeze ariko meze neza meze fresh makuri yawe mwana ese ko muntu ugiye kwishyira mu kanwa sha bimeze bite se fresh mwana wanjye narive makuri fresh eh meze bo meze fresh ndashaka na urumurese eh we nje ndumure yo mane ku mutima ukaba wambaye urjo oya ne yiri ku mutima ni abakubona bana aka kagofero nako uri kukabona eh aka kagofero ni Rayon Sport so niye mikora mu kiganiro navuga ngo cha mu gitondo kijyanye n'abantu bakuru ukisanga mu myidagaduro kuri the dynamic none se nye nkora ikiganiro kijyanye n'ibintu ikiganiro cy'abantu bakuru ni zirara zishya none jya se nkora ikiganiro zirara zishya se zihira he zihira Platina ari hano Bushari ari hano urabyumva gute kwa Rayon yifashe bamwe mu bakinnyi mu bahanzi bakomeye mu kwifatanya nabo n'abanyarwanda mu mukino wabo cyangwa se ku munsi wabo wabare bro Rayon Sport ni ikipe ikomeye Platini ni umuhanzi ukomeye kandi nabonekereza ko bareba muri ba bahanzi bashobora kuba nabo bwa ari abafana ba ekipe ako Platini we ni umufana kabisa rero Platini kuba yaba ari umufana wa Rayon Sport ntabwo byaba njye ari ibintu binunguye wenda DJ Brian we ntabwo nahamya ko ari umufana kubera ko Brian we ashobora kuba nyine ari amafaranga kubera ko uyu mwaka mani bro nuwa Brian nyine ababyanga mwabyanga mwabyemera uyu mwaka nuwa DJ Brian iki nicyo kintu Imana irimo iragenda imusubiza zimwe muri stage zikomeye cyane zo mu Rwanda Brian amaze kugaragaraho duhereye ndavuga zo muntu mwaka zimeze neza urabona ririye banga ari gukoresha narindi Imana erega ufite ibikorwa biragaragara iyo ufite ibikorwa Brian ni umu DJ wa mbere mu bakobwa hano mu Rwanda ubu uyu mwaka sinzi nimba cyangwa se nimba hari undi muntu ushobora kuba yagimaka uri kumwita nabi uri kumwita nabi yitwa DJ Brian Kagame cyangwa yitwa DJ yitwa Gateka MC DJ Kagame Brian oya aya mazina abana bayafite hari aho bayitiwe shati ihorere mwana byihorere ariko nimba bararimuhaye nago nabimuhaye ni byiza mani reka agomba kuba proud y'umuntu bari kumwe cyangwa se y'umuyobozi wacu wabarigeze kurikira ikitwa urugendo rwa Brian kuva wenda mu gihe yagiye azamu bigiye bijyanye bigenda gute na gute reka njye Brian muzi adijano muri Sun City akira DJ akiri aka DJ ataraba umu DJ n'abantu nyine batarabasha no kumva ariko ibintu akora uramuvugira kuko mukorana oya ntago ari kumuvugira none se ndavugira DJ Brian gute mani DJ Brian ni umwe mu bantu bagaragaza ko ari abantu bakoze cyangwa se ari abantu bakora si na DJ Brian gusa abantu bose bakora ku isibo haba ari abakora ku isibo hari abari abakora kuri The Choice none se mwiri ikinyamakuru gifite abanyamakuru ba mbere mu Rwanda oya arabiye reka none se ni arabi hehe bande nyine bande ubu se bari hano nyine apana kuba bari hano agiye kujya kuri stage tukomeza tugenda tuvugana n'abantu buryo bugiye butandukanye hano nubundi ariko nakubaza ubucyazo cyanyuma urabona ko tuteguye ba Rayon Day umuntu udafana Rayon ntaba ari hahandi muri FPL ntaba ari umukatolike ubu si umunyarwanda urabona biteguye bite
ako kantu haracyaburamo ikintu kijyanye n'imitegurire uri kubyumva icya mbere cyo nishimiye nuko ikipe y'abagore yahamagawe na Karugenge buri Karugenge wa BNB ni umukobwa nawe uri sharp nyuma y'abakobwa ba navuga batatu cyangwa se abadamu reka fate bane nyuma ya Anita Pen ugashiraho Sandrine Isheje ugashiraho Mamushka Tijara Kabendera ugashiraho uramu bebe wundi bakorana numu mama bungubu ni bakorana kuri Clarisse na wundi muntu nyine rubuze gukurikiraho harahita akurikiraho Karugenge kuko nuna nareba n'uburyo nyine n'ubwa mbere yarabikoze ariko kuri nge namuha shout out ariko umuntu witwa ngabo niwe muvugize ngabo Robin uri hano witwa ngabo ngabo uri hano witwa ngabo Robin uri hano witwa aje atuganiza atuganiza ndatumusanga ruguru uri hano witwa ngabo ngo numuvugize wa Robin una munenga iki bamuhindu yakoze iki yakoze iki ubundi nago umuntu ngabo umuvugize yagombaga kuza yambaye ikote ariko ndo ikote ryirire yo ribaho none si uwa mutandukanye nago ibyo biratangira bro ikote ryirire yo ribaho irahari ariko nago ibyo biratangira cyo gusanga ni buryambare ku inuzo ya kabiri bari mu bintu by'imyidagaduro ubu ngubu baraza gukomeza mu kanya narahembwa urishuwa ko bamuhembye nago nahembwa naye amafaranga urabizi neza ko yageze muri systeme ngaje kuri aba yari ko barahembye amafaranga ageze muri systeme kabisa ntabwo mbizi ariko ikintu kiriho kubera icyapa ridategura ibintu nk'ibimana ugabuza amafaranga se ugabuza byagenze bi ni ubona ariye mpamvu bari ku ikosi oya nta koste bro apeli ifite amafaranga bro byose ni amafaranga oya bari ku ikosi impamvu ngubwira bari ku ikosi bari Tanzania bagiye muri misiyo ariko yanga barayikubi nayo ikwiye kumenya uburyo ibi bintu yabitegura mani tugenda nyine ni nko kwishima nimba uyu munsi ni Rayon Day ku cyumweru tuzaba turi hehe ntago mazi ku itariki cumi n'imwe tuzaba twagiye kurahira tuzaba twagiye mu irahira rya perezida wa repubulika mani ibi ni ibikorwa bigaragaza ko perezida wa repubulika barakoze kubera icya aperi itagira umunsi wayo ngo witwe aperi day byose ntago reka bari muyangana rero none se nimba simba igira simba day sibyo yanga ikagira yanga day kubera icya aperi hano mu rwanda itagira aperi ibi bwa aperi ifite izindi kibazo irabifite oye ukeneye itagira ibikombe nk'ibya aperi ifite ibyinshi aperi yatwaye simba hano sinyamenya kwivanga mu mikino ya politiki mu bintu bya politiki ibyo ntabwo mbirimo niwo bivuze ariko ibikombe byose aperi yagiye itwara ntakubeshye ibyo ntazi yabitwaye yakiri ariko ibyonzi hari icyo yatwaye AS Kigali ntago nyemera hari icyo utabyemera se uvuze ko atari igihugu oya igikombe ape yatwaye Kiyovu igikombe yatwaye AS Kigali cyagiye mu matsinda sha wapi oya wenda ntago iby'imikino mbizi mbirebera aho ngaho badusobanurira ariko wapi ni gute reka nsoze ikipe yitwa ya kipe ya hariya yamanutse hari ikipe yitwa Sunrise ngaperi yaragiye ngibategurira ikintu bita umwiherero ngibagurira burusheti abakinnyi batari baherutse ngo bakurira ikintu cyitwa burusheti ngo bagiye gukina na Kiyovu ngo barara mu izamu reka njye reka tuzi uri kuhatakara kandi twaje mu bintu by'imyidagaduro so nakwirukanye mu kiganiro sese afite gukomeza ko haba rero buri kugeza ibirori bisoje kabisa turi kumwe na Rwarutabura hano kuri Stade Pele Stadium umufana mukuru wa Rayon Sports umeze ute Rwarutabura ntago ndi mukuru ndi umusaza wabyaye ukunda Rayon Sports ariko witwa umufana wa Rayon Sports nyine mukuru ariko uri nk'umufana bazwi cyane kurusha abandi bantu muri Rayon Sports umva wa mwana we uvuga ngo urashimuse ikipe y'imana wayibonye nayibonye kabisa imitegurire yawe uri kuyibona gute none umama umambaga kumara iki umambaga kumara iki uganiriza kabisa ku byareke yesa reka nkubwire abareye wemwe
Isibaya umva akabikari menye ni the choice ati wasema the choice sino the choice ni the choice ni si mubase kwatwe neze musasa ibyishimo nimamba waza na mutekano na maro na byishimo ubusanzwe rimeze gute muno mitsi wimbaza baza abayobozi ba Espoir oya ntawe ariko nakwaza umufana wa Espoir nje nago ni umufana uriki nje ndi umukunzi uri umukunzi eh uri umukunzi wa unyihangane kuvuga iki kintu unyihangane cyane umukunzi wa Espoir abakunzi wa Espoir bameze gute muri no minsi umwuka umeze gute ku bakunzi ba Espoir nago twagutumiye waje kuvumba na wishing kandi pano reyo eh oya nukuri da rotere bona ko nambaye bururu no no ipiza bya zimbere Yes, Ashim. I am bad. Crash Kwanya Wush. I don't know. Simbis. I'm going to go to the house. Sama pateri eh na abayo nanga kiri mukeba rekare kubereke chovu ya senyutse chovu byarangi cyo birari naba cyo umva ngubwire cyo birakuba saidate ehe namakuzi ehe batabare chovu cyo ariko chovu ya garutse cyo birana kwita chovu bacu mugabo cyagwaramo eh mugo tagaburi eh uza mu bazimbutu ako ser garuta bura ariko ndabona no meze neza muri no mitu meze neza na meze neza nanje despo meze nabe ndashonje despo meze neza na bakunza yemu nanje umva ngubwire pezanye ya mama yanye mama bata eh iyo mu despo meze nabe ndashonje ubu ariko rewe meze neza cyane kabisa na kimaso iyo tipe ni tipe imeze neza muri urwanda niko navuga sha umva mwana wo usheje bundi eh uze kurucuruse eh Diego Senja Jape passe watch. Tushkwanya gusa. Ariko je pano sona zamuri bukora ukurikiza abafana bari. Stade yuzuye bana bimyesa mu stade amahoro. Wowe, uravuga iki kuba umwana mu stade amahoro? Umva. Ko mama yashingiye. Agashingiza. Wabonye no seta bayenoye. Oya ariko ndi kukubaza nanje. Kore bayimye a stade amahoro. Kabona hano rubundi hano taraje abafana ngwera nuko bakiri hanze bamwe. Urabona bimeza bite ko ndabana abafana. Barajijinwa. None se akunyine ndi kwibaza impamvu batababi urakeje bameta barajijinwa none riye impamvu mwimwe stade amahoro ne kaga henda nyine kurukundo ndakubwiye ngo mugo nupfa ngo twebwe ibyo bakoze out birabare ni bya bintu n'ubundi biraho ngo ngene nuko uzafana zamu uzafana zamu kubera yuko batwi stade Zafana zam. Ubutekereza ka inkandi wabimye stade. Manu bose, manu bose. Bashinzwe ibibuga. Kora arasa yabimye stade kipo tuvugize. Ngere nje ndi kwibaza impamvu rona riye kwibaza stade amaho. Ne kaga sozugo. Ko sozugo ariyo? Urafata ikipe y'Imana. Ya pesa y'igihugu. Ayafata kiza. Yafata Kristia. Bakati kwa stade. Mwihanga ina asaraye. Ariko nabo birabare urasana ko rwanda ndagenda kwizeye kabisa rwe muhanurize hano ko bafana kwaje kare umaze umwanya hano maze umva ngubwire njewe si ape batwiye stade amahoro ubwire ujugire ariko stade batwiye neza ndabukunda ubona byaba bitaratewe n'akavuyo kigeze kugaragara ubwo yari yagiye gufungurwa stade amahoro oye abareba bashobora kuza kuba ari benshi bikaza kuba byateza izindi zagana se watoye kagame ku gipfunsi none se watoye kagame iyo stade yaduhaye hajya amafaranga mirongo inani bingahe mirongo inani ibyo bijyamo akabikaremenya none bakaba akabareba bagetse nyamara bya bintu bishobora kuba arimo kandi kantu Na kagamban. Samyangan. Ba ba tu embus. Ah,
The Choice Live.